Mubuto bwanjye rwo twakuze neza kandi dufite ababyeyi, ariko nubwo ababyeyi batari bakijijwe bataramenya agakiza, ariko baturuze neza. Nta wundi mukobwa wigeze urambagiza. Oya, ntawundi. Yari we bwa mbere. Bwa mbere nubyo nta wundi. Nawaza kumubaza yaza kubikubwira rwose nta wundi narambagije n'uyu. Mukobwa ndamusaba turashyingirwa, twaranasezeranye mu itorero muri Pentekote. Kuko n'umwana icyo gihe waramuhanaga ati se mwana wiriwe he wari wagiye? Kuma icyo gihe umwana yajya nk'ahantu iwabo batamutumye akakumva akakumva, ukaba wafata n'igishari ukakimucishaho. Ubu bya sinzi ukuntu byabaye ukundi. Umukobwa ise akamubwira ati si mwana ugiye kunesha ibirori nari kuzagukosha, none ugiye kwiyandarika, ese nkugire nde? Ubwo rero umwana bakamuha uburere bwiza, umwana akabaho, umwana agasabwa, yamara gusabwa bakamukosha, inka igataha mu rugo, umukobwa agashyingirwa. Mbese umuco wa kera, nubwo abana b'ubu tubabwira ati kera haba umuco mwiza ngo arenga ibyo ngo ni iby'abantu ba kera ngo b'abasaza ngo by'abapagani ngo naho muri iki gihe turi mu iterambere, twavuga tumva nubwo ari mu iterambere mwa bana mwe, ariko si byo. Umwana w'umukobwa yajyaga ahantu iwabo bamutumye, umwana w'umuhungu akajya ahantu iwabo bamutumye. Ababyeyi nibo babanza kuganira ati wa mubyeyi ufite umukobwa nanyu ufite umuhungu ugomba kumva umugeni. Undi akavuga ati sawa ndamuguhaye nta kibazo. Kandi burya n'abajyaga gusabirana baziranye, babaga baziranye, baziranye azi igisekuru ari nyina w'umukobwa baba mu nzu ahakomoka na se w'umuntu babazi aho bakomoka, babaziranye buri. Akavuga ati koko umwana wa runaka ntabwo namwima umugeni. Bo baraziranye ariko abagiye gushakana ntabwo baziranye. Urumva rero ntabwo baziranye, abana gusa ntabwo baganiraga. Noneho umukobwa akazumva nyina akabimubwira ati reba mawe uritonde warasabwe. Nasabwe nabaye? None se wenyine icyo nabajije, kubona abantu batakundanye batabanye bataziranye ukaza ukamuterekera aho ngaho ngo uyu ni umugore wawe mubishimba wiki? Nkubwire se ukuntu byagendaga. Indaro y'umusore. Aharara. Ese ubwo ni uburaro bwe? Yararaga n'umugeni we. N'umugeni we. Ubwo ntiyahuriye n'umukobwa aho ngaho. Atamuzi. Atamuzi nawe atamuzi. Ubwo byasabaga imbaraga. Bararwanaga da cyo guterekera data yajyaga aterekera kiho, yajyaga aterekera kiho ndi umwana, akambwira kwa kundi bagenda bubaka akajya ko hari ibiti byitwa imintuza ngo ninjya kubica, akubaka ubuzu bw'ubuntuza bwo bagenda baterekereramo, agenda nka buca nkaza nka bwubaka akanyerekera ko bwubaka. Ubwo agafata amata agafata inzoga bagatangira guterekera, ahamagara abazimu bahe basekuru basekuruza base wabo bantu n'ukuntu babagaga inkoko bakazira inkoko n'ukuntu bacanaga ingimbu, byose data yajyaga abikora murebana n'amaso akabikora. Ageze n'ukuntu data yabanzwe narabibonye, data yari imandwa na mama ari imandwa babandwa, nabonaga bazanye ikibindi kinini bakitaga intango, bakagiterekaho mu kirambi zari inzu z'ibinyarwanda, hanyuma bagashyiramo imiheha nk'ine nk'itanu, umuntu wese akajya asoma ku muheha we. Muri aho mu rugo bateretse intango bari kumwe n'abandi baturutse mu miryango b'ababumbyi baza kuvumba nko kuza kurebera ikindi kimwe kinini kirekire, bakagishyiramo imiheha
buri muntu wese akajyaza agajya so ariko babaga bafite kandi kabo ku ruhande izo nyama baraziryaga zigashira byagendaga gute abazimu barazinukirizaga gusa ariko ntibaza ariko bazima abakaba ari bo abo bazima barazirya nizo nzoga za n'ubundi ubwo bifite iminwa ntibirya bifite amazuru ntibinukirwa wowe bapfa kubyerekana gusa ariko bazima akaba ari bo bafite. Kuri kamera y'Urumuri TV aho tugeze mu murenge wa Rubavu mu kagari ka Byahi umudugudu wa Buhuru twifuza kuganira n'umusaza n'umukecuru twamaze kumenya yuko basenge bafite aho basengera hano hafi n'abakristo bahimbaza Imana. Turabakiriye kuri kamera z'Urumuri TV nkuko natwe mwatwakiriye mu rugo. Murakoze cyane. Nge nitwa abari kumwe Azarias. Namwe reka mutangire mwibwira abakunzi bacu badukurikiye. Reka duhere ku musaza atangira twibwira. Amazina yanjye ni Rudakubana Paul. Rudakubana Paul. Paul. Nawe. Murakoze amazina yanjye nitwa Mukangwije Judite. Niyo mazina yanjye mu mubiri no mu itorero. Mu mubiri no mu itorero ushatse. Ubwo ushatse kuvuga ko ufite n'andi mu buryo bw'umwuka. Mu muryango mu itorero niyo mazina yanjye. Hari n'abagira ngo amazina bakuye mu cyumba. Ngara amazina bajya bagira ngo bamwe bitwa Badoruka n'Abanyiramugisha gutyo ayo mazina nayabaho ni amazina Imana iba yarabise bari gusenga basenga bati Imana ikwisengera mugisha Imana ikwise gisubizo cyangwa gitangaza Imana igahita imu mugisha utyo Imana ishimwe cyane ndishimye cyane kubabona kubona ababyeyi bakuru bavuga Imana babyeyi bakuru baganira ubona bishimye bakiye ku mutima ntabwo duca kubw'uko turi ibitangaza dufite amafaranga cyangwa ibindi ahubwo umunezero wa Kristo kunezererwa Imana kunezererwa Imana biba muri twebwe urukundo rwa Kristo ruturimo rutuma duca duca tugacya ku mutima abandi bacya kubw'umubiri umutima ukaba wanduye ariko twe dushobora no kudasa neza kubw'umubiri kandi no ku mubiri ndabona mukeye Imana yaradusize ihimbazwe. Murakoze cyane dushimiye abakunzi bacu bari ku Rumuri TV badukurikiye tugeze hano muri urugo turagira ngo wenda mbere yuko tuza kujya mu buhamya bw'iby'Imana yagiye ikora hari igihe abantu babibuka ubuto bwabo bukaba bushobora kwigisha abandi urebye mu bihe twanyuzemo tukiri bato cyangwa namwe mwanyuzemo mukiri bato hari icyo bishobora gutangaho isomo ku bantu bakiri bato mwavuga iki ku mibereho y'urubyiruko muri iyi minsi n'uburyo mwebwe mwagiye mukura mubanze mudusangize kuri ayo mateka kugira ngo tuze gukomeza n'ibindi biganiro reka duhere ku musaza mwabagaho mute mukiri urubyiruko rw'abasore mwakuze mute tubwire naho mwakuriye numara kuduha kuri ubwo buhamya na mukecuru araza kutubwira ku buryo inkumi zo mu gihe cye zabagaho tuba twishimye kubonana n'abasaza murakoze mu buto bwanjye rwo twakuze neza twari dufite ababyeyi ariko nubwo ababyeyi batari bakizijwe bataramenya agakiza ariko baturuze neza twabayeho neza
turarya turanywa turambara nako tubaho mu bityo gihengeje nko mu myaka ka 18 data abarashaje yagusize ukiri muto yasize nkiri muto ntarana ewe ntarana kanye no gushaka nuko mbaho sigara n'umukecuru cyakora dusize turi abana batandatu abahungu bane n'abakobwa babiri umukecuru pe araturera yabuze ngo reka anyine mu byiza ashaka abandi bagabo oya tereka njyewe abana banjye abo umugabo yansigiye ntabo mbarere nuko araturera araturera tubaho nta kibazo twagize ntaki urumva rero kera adusigira isambu imirima urutoki adusigira amatungo tubaho neza icyo gihe mwabaga he kumugunga kumugunga ubwo ni he kumugunga muri nzira muri Kongo eh none mwavukiye muri Kongo nitwavukiye muri Kongo nuko tubamo ubwo buzima asingize mu myaka 20 umukecuru avuga tubara rero umwana wanjye yaboneka gira ushake nawe ni wowe usiga uri kuko mu bana b'abahungu ninjye wari mukuru wabo nari mfite umukobwa w'unkurikira mfite n'undi nkurikira abandi ari abahungu ati aba ni barumuna bawe nawe gira ushake urugo basi aransabira nuko ndagenda njya kurambagiza uyu mu nta wundi mukobwa wigeze urambagiza oya yari we bwa mbere n'uyu nta wundi nawe aza kumubasaza kubikubwira rwose nta wundi narambagije n'uyu mukobwa ndamusaba turashyingirwa twaranasezeranye mu itorero muri Pentecote umusaza Paul utubwiye uburyo mwabagaho mbese muri icyo gihe kutubwiye yuko nta wundi mukobwa wateretse ntihabagaho ibijyanye n'uburyo abantu biyandarika muri iki gihe oya yego bari bahari ariko ubwo babagaho ntabwo bari bameze nk'ubu ngubu oya barihishiraga bese umvaga ngo bavuga by'indaya kuko bakundaga kujya mu mugi naho mu cyaro twari dutuye ukabona yihifiriye bitagaragara ubwo rero ushatse kwiyandarika ariko nubwo yakwiyandarika si nk'iby'ubungubu oya ubungubu birakabije birarengeje cyane kuko n'umwana icyo gihe waramuhanaga ati se mwana wiriwe wari wagiye umwe icyo gihe umwana yajya nk'ahantu iwabo batamutumye akakumva ukaba wafata n'igishari ukakimucishaho yego ukavuga ati mwana ntukazongere umwana afite uburere bwiza akumva kandi bakamurira ari umuhungu nuko ari umukobwa nuko kugira ngo ujye ahantu ubwende kereka iwanya ari wo bagutuma ati ngira ubunyanaka mbwire kwa kanaka umanaka kandi ntutindeyo mbese akabara nk'amasegonda akanyaruka akabarasha umwana w'umuhungu iwabo bafite amatungo akamuga ati genda fata inkoni ujye kuragira inka umwana akagenda akajya kuragira yego noneho bikaba iyo ngiyo umukobwa nawe akaba iwabo mu rugo budasohoka ubutagira ute akaba iwabo agakubura akunda ibintu byo mu nzu mbese akajya nko kuvoma cyangwa niba agiye mu murima ari kumwe na nyina mbese umwana bamutuma nko ku isoko ntagire ibigenda bimurangaza mbese ubwo byari byiza byari byiza cyane kuko tubona ubu ngubu bavuga ko hari uburenganzira bwapfaga nta burenganzira ubu sinzi ukuntu byabaye ukundi umukobwa isi akamubwira ati si mwana ugiye kunesha ibirori nari kuzagukosha none ugiye kwiyandarika ese nkugire nde ubwo rero
umwana bakamuhuburije kwiza umwana akabaho umwana agasabwa yamara gusabwa bakamukosha inkiga taha mu rugo umukobwa agashyingirwa ku muhungu umuco wa kera utandukanye n'iki gihe turimo nuwuhe kuri icyo gihe bise umuco wa kera nubwo abana b'ubu tubabwira ati kera haba umuco mwiza ngo arahindwe ibyo ngo n'iby'abantu ba kera ngo babasaza ngo by'abapagani ngo naho muri iki gihe turi mu iterambere twaba tumva nubwo ari mu iterambere mw'abana mwe ariko si byo umwana w'umukobwa yajyaga ahantu iwabo bamutumye umwana w'umuhungu akajya ahantu iwabo bamutumye cyangwa yajya nko mu kazi niba agiye gukora amafaranga ko yagiye kuyakura akaza akacyura akayamurikira se na nyina ati dore iwabo bakayafata bakayamubikira iwabo ari ababyeyi beza bakayamubikira bakayabika yamara kugwira babona hinkiri bakayimugurira ati dore amafaranga yabo cye yakoze inka bakayimwera niba ari isambu bamugura bakamugurira kandi umwana wa kera w'umuhungu ajyaga gushyingirwa yaba afite se akamubakira yamara kumubakira inzu akayishyira hariya akamugurira ibintu byo mu nzu byose akabishyiramo ariko ubwo se ntiwasanga wenda ikijyanye n'ubushobozi nacyo cyarabaye ikibazo gishobora gutuma n'umuco ugenda uhungabana oya imitima ntabwo ari ukuvuga ngo none sike kukera batari bakize cyane nk'abubungubu oya ubushobozi bwariho mbere n'ubushobozi buriho ubu ubona wabigereranya ku buryo bishoboka yuko abana b'ubu baba nk'aba kera bakera si ibi ariko nkubwire kera icyatumaga iyo mpamvu amashuri yari ntayo si ukugira ngo ubone umwana utuye nko babyitaga urusisiro nk'umudugudu havuyemo nk'abana babiri cyangwa batatu ari bo bagiye kwiga no kujya kwiga ni nko kuva hano ujya iriya za Musanze iwabo batuye umwana ubwo rero ukumva icyo gihe abajyaga kwiga icyo gihe bari bake none n'abahungu nabo akenshi bakabashyira mu matungo bakajya kuragira umwana w'umuhungu akabiyo agakurira iyo akazumva ngo iwabo bakamusabira atabize akazumva ngo iwabo bakamubwira ati va mu nka nkuntu ushyingirwa reka turebe kuri icyo kintu kujya gushakira umukobwa umuhungu wawe atamuzi ibyo bintu byari byo byari byo guteze byari byo washaka umuntu utakundanye nkubwire ukuntu abaganiraga ni ababyeyi gusa none se ubu wowe wabyemera wowe ubungubu wenda hari kera wajya gushaka umukobwa mutaganiriye utaramusekeye ubwo se mubishyigikira mute barabishyigikiraga wasangaga ari byiza guteze kuko icyo gihe hari umuco mwiza ababyeyi barabyemeraga wegeze umureba isura umubyeyi uzamutunga ukumva abandi bakakubwira ngo isaka akubwira ati ngiye ngiye kugusabira ababyeyi niba babaza kuganira ati wa mubyeyi ufite umukobwa nanjye ufite umuhungu ugomba kumva umugeni undi akavuga ati sawa ndamuguhaye nta kibazo kandi burya rero bajyaga gusabirana baziranye babaga baziranye azi igisekuru ari nyina w'umukobwa baba mu nzu ahakomoka na se w'umuntu babaze aho bakomoka babaziranye buri akavuga ati koko umwana wa runaka ntabwo namwe mu mugeni bo baraziranye ariko abagiye gushakana ntabwo baziranye urumva rero ntabwo baziranye abana gusa ntabwo baganira noneho umukobwa akazumva nyina akabimubwira ati reba mawe uritonde warasabwe nasabwe n'abahe none se wenyine icyo nabajije kubona abantu batakundanye batabanye bataziranye ukaza ukamuterekera aho ngaho ngo uyu ni umugore wawe mubishimba wiki nkubwire se ukuntu byagendaga kugira ngo bahure umuhungu n'umukobwa barababwira agatumba rero umukobwa usa wabona aturutse nk'ariya ukamwihisha niba ari umuhungu wamutanze kumubona akamwihisha niba ari umukobwa wamutanze kumubona akamwihisha impamvu ni iki
kuko umukobwa namubona akamwikanga akirukanga agenda bibiri biwabo ati bareba ati nahuye n'umuntu cyakeze ye ubwo mwanya niburebye nabo ubukwe buratandukana nyi bakagushingira ni kandi kera bashingiraga nijoro ndabashingiraga ku manywa ya nijoro uhera mu masaa tatu saa yine saa tanu bakagushingira bamara kugushingira ugacya mu gitondo umukobwa aba ari mwa nyirabukwe umukobwa bakamufata akage bamara kwira nanone bakamujyana mu ndaro ye mu ndaro ubwo ni he mu nzu y'umuhungu bayitaga indaro ngira ngo indaro ni za nzu bakoreraga mu mihango ya gipfu uya bazizaga mu ndaro ngo ni indaro y'umusore indaro y'umusore eh hey, aharara eh ese ubwo ni uburaro bwe aho yararaga n'umugeni we n'umugeni we ibintu birazimishe mbo mukecu turakomeza twese tujye mu kiganiro tutiharira ijambo twenyine nawe tubwire uko ubizi udusangize ku mateka yanyu y'abakobwa bo muri kiriya gihe ndetse n'icyo bakwiye kwigira twumvishe ko abahungu bacaga bugufi abasaza bakabashakira abageni ariko se buriya biriya bintu ntibyakururaga wowe ko hari ahantu nagiye kugira ngo nkubwire neza ntacyo banza urangize banza none umuhungu rero umukobwa wamugeze mu ndaro bakavuga ngo umuhungu ngo agiye kurongora ubwo ntiyahuriye n'umukobwa ngaho atamuzi nawe atamuzi ubwo byasabaga imbaraga bararwanaga da kugira ngo umashyikire undi bararwanaga amara umuhungu yamurusha imbaraga umukobwa akavuga ati mbabarira basa agatuza umwe agakora ibyo akoze ntakongera kuvugana umuhungu akabaho n'umukobwa akabaho ubu utasuhuza undi ngo mbe atamubwira ati mpa amazi nkaraba umukobwa ajya aba ntabwo ubwo yahitaga gutangira kumusuzugura twari kumwubaha umuhungu agashaka nk'ikintu gitoya cyitwaga kamushakira nk'amafaranga make akayamatenda ati noneho gusura ku buryo batanasangiraga n'ibiryo ntibabisangiraga niko byari bimeze kera mukecu nibyo usibye ko twebwe twari tumaze gukizwa twebwe twabikoze mu mutima ariko nuko byari bigenda ibi bintu ko ari agatangaza nuko niko byari bimeze da mukecu nawe dusangize kuri ubwo buzima bw'abakobwa bo muri icyo gihe cyanyu uko ubuzima bwariho uko abantu bari bameze murakoze tubonye umwanya natwe wo kuvuga mu buto bwacu twambwiye gusubizaho ibitekerezo twarebye uko twari tumeze twabanaga n'abakobwa b'ingeri nyinshi harimo abakizwa nagiye kwibona ndi kumenya ubwenge mbona ndi mu ijambo ry'imana nibonye ndi mu ijambo ry'imana ariko tugakorera imana tujya mu marepetisiyo n'abandi bakobwa ariko twabonaga hanze hari abakobwa bifashe nabi tukabona hari abakobwa bifashe nabi ariko twebwe tukagenda dutinya itorero dutinya umurimo w'imana abakozi b'imana bakatuba hafi batugenzura cyane kugira ngo tutifatanya na ba bandi bo hanze b'abanyamahanga byo kubona ukabona umukobwa ari kugenda mu muhanda afatanye n'umusore ariko twebwe twabireba kuko twabaga turi mu nzu y'imana ugasanga biduteye ubwoba cyane
Uvugana n'umusore byabaga ari ikibazo. Byabaga ari ikibazo. Bavugana nawe ukabona uri guhunga. Kubera ko babajyanaga. Babajyanaga ku basore. Bakabajyana kure, bakabajyana hanze by'isi, bakabajyana mu maronje kujya kunywa. Twebwe twababona nk'abo ngabo. Ugasanga turi kubikinga tujya twegera mu ijambo ry'Imana. Mu marepetisiyo, mu biterane. Kumva ijambo ry'Imana no kurikunda no gusingiza umwami wacu Yesu. Amen. Ibyo ni byo twakundaga. Ibyo ni byo nakundaga njye mu ruhande rwanjye. Okay. Rero ariko hari akantu umusaza yatubwiye ngo nta mukobwa bari baziranye. Ibyo bintu hari ubuhamya waba ubifiteho? Ibyo bintu ni amateka twagiye dusanga ababyeyi batubwira. Twebwe mu gihe cyacu njye nawe twakuriye mu ngoma ya Yesu ya Kristo, ntabwo twebwe twihishanyije cyane. Noneho dukomerezeho. Mwebwe ubundi muze warabatijwe? Narabatijwe. Wabatijwe ryari? Muri 73. 73 wari ufite imyaka ingahe? Nari ufite imyaka, namaze kugeza mu myaka 20. Imyaka 20 muri 73. None se icyo gihe mwabatijwe, ko tuzi ko kera habagaho imico yo guterekera, ibyo bintu ntaho uzi, ntabyo uzi, nta naho ubizi? Njye guterekera? Cyo guterekera data yajyaga aterekera kiho. Yajyaga aterekera kiho ndi umwana. Akambwira kwa kundi bagenda bubakwa, akajya ko hari ibiti byitwa imintuza ngo ninjya kubica, akubaka ubuzu bw'ubuntuza bwo bagenda baterekereramo. Agenda nka buca nkaza nka bwubaka, akanyerekera ko bwubaka. Ubwo agafata amata, agafata inzoga, ubu agatangira guterekera, ahamagara abazimu bahe, basekuru, basekuruza, base wabo, nuko agashyiraho. Nibyo kubandwa narabibonye ukuntu babana. Byose narabibonye. Nawe warabikoze? Njye ntabwo byambayeho. Arya kuko data ntabwo yabikwigishije. Oya. Kuko yabinyerekaga nkiri umwana. Nkabibona n'ukuntu babagaga inkoko. Bakaziraga inkoko. N'ukuntu bacanaga ingimbu, byose data yajyaga abikora murebana n'amaso. Akabikora ageze n'ukuntu data yabanzwe narabibonye. Data yari imandwa na mama ari imandwa babandwa. Ariko imandwa ni ukuvuga iki? Imandwa ni ugukora ibintu by'igipagani. By'igipagani bimwe byo bavuga ngo byo kwa Byangombe, kwa nde, kwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Nagiye mbibona n'amaso yanjye. Ngo si ukuba ubwo gukorera Imana ya indi y'isi. Yayindi y'isi. Gukorera Satani. Satani mbese yayi. Ubwo si nko kuba abakozi ba Satani. Ba Satani, bari abakozi ba Satani. Ubwo bari abakozi b'ibyo bizeraga. B'ibyo bizeraga. Noneho umusaza akajya nkabona abikora, kandi mpamuzanira kiriya nkamuzanira. Ariko hasaziye. Basi nsa n'utandukanye nabyo. Kuko ntawongeye kubikora ngo wenda bizana mu rugo. Ariko umukecuru wanjye nawe nubwo yaragiraga, ariko wabonaga atabyitayeho. Oya, bwari ubuzima bw'umusaza. Bw'umusaza. Umusaza rero yakundaga ngo kugira ngo arebe ko yabaho, kugira ngo arebe ko ubuzima bwakomeza. Birangiye hasaziye, birangira n'ubundi bugiye bishize. Mama ntabwo yigeze no kubikora. Nuko cyokora nsigarana na data wacu. We yari atuye kure yacu, ariko atari cyane. Rimwe na rimwe ajyaga azaho mu rugo kuza kutureba, akukabona. We yabikoraga, we akabikorera iwe. Nawe ageze aho arabireka. Nuko tubaho ubwo buzima, ntabyo byo kubandwa
byo guterekera byo tumbanda irashira turakizwa turashira abase mukecu nawe mu muryango wanyu hari abantu bakoraga ibyo bigenze abasaza bakera ari cyo yizibo ninge wari mfura mu rugo ubwo tubwire tubwire ni wari mfura kwa mama kwa data nyine nanjye nabibonaga gutyo ndo umwana muto byagendaga bite nabonaga bazanye ikibindi kinini bakitaga intango bakagiterekaho mu kirambi zari inzu z'ibinyarwanda hanyuma bagashyiramo imiheha nk'ine nk'itanu umuntu wese akajya asoma ku muheha we mubari aho mu rugo bateretse intango bari kumwe n'abandi baturutse mu miryango b'abavumbyi baza kuvumba nko kuza kurebera ikindi kimwe kinini kirekire bakagishyiramo imiheha buri muntu wese akageza agageza ariko babaga bafite akandi kabo ku ruhande k'iruhande icyo cy'intango kinini ngo cyabaga ari cy'abavumbyi mbega baza kurebera nababa bafite akabo iruhande gatoya k'intango ntoya ako kana kaba nta kabo ngabo bonga abo babyeyi bom hanyuma rero njyewe ntabwo natinze gukizwa ukiraho tubwire abo bantu bizeraga ko ibyo bintu bakora babikuramo iki abo bantu bizeraga yuko ise wapfuye na sekuru na nyirakuru na nyina abo ngabo ko arizo mana zabo babaga babavuga mu mazina yuko babaterekeye ibyo kunywa izo ntango zabaga ari zikanyobwa n'abazima ariko babizaniye abo babyeyi babo bashaje ngo babaga bari gusangira nabo ngo bakunde bahinge beze bakunde batunge bororoke babone umugisha mu ngo zabo bitewe nabo babyeyi babo ba mbere ba gihanga imyizerere hari icyo babamariraga babaga bazi yuko aribo babahereza umugisha batazi Imana yo mu ijuru ishobora byose akamenya ko abo babyeyi ari bo bazabahereza ihirwe mu ngo zabo ubwo rero ayo maturo babazanaga ni nk'uko twebwe ubu dutekereza kujya mu nzu y'Imana tujyanye icya cumi n'amaturo n'amashimwe nabo babaga basanze Imana zabo ngo hari iyo myizerere ya kera abantu bamwe bahamya yuko yari imyizerere myiza guhamya abakuru kumenya izo mana z'u Rwanda cyangwa se imana z'abakurambere mwe mumaze kumenya ingoma ya Kristo mumaze kumenya Kristo uwo ari we mwasanze ibyo bya kera byabagaho n'iby'ubu bitandukanye biratandukanye ahantu bitandukanye byaje gutandukanywa n'agakiza kamaze kugwira mu isi abantu benshi bavuga ko ari akabazungu mudutandukanyirize iyo mana mwamenye itandukanye n'imana abantu ba kera basengaga mutubwire neza nkamwe mwabaye mu bihe bya mbere no muri ibi bihe bya none bitandukanye kuko icyo gihe aba kera nyine agakiza ari bo batangiye kwamamara nyine noneho abo ba data bakavuga ati se ati bira n'iby'abazungu buriya ni ukugira ngo muyoboke imana zabo z'abazungu ngo babazimu babo noneho bavuga ya mazina nk'aya ngaya bagenda biyita ngo jya ngo ari n'amazina ngo y'abazimu b'abazungu bana ngo ntimugakurikize ibyo ntimuka nabo bagenda babirwanya batyo babirwanya batyo ariko amaherezo byagize aho byabo byabirarangiye noneho bitewe n'iki n'abantu kuko abantu benshi baramaze kujya mu gakiza byo guterekera no kubandwa byose bigenda bishira bityo iyo mico yagiraga ingaruka mbizihe ku buzima ku buryo wavuga yuko ubu ngubu ariho turi ku ngoma nzima byo bintu byagiraga ingaruka uwo mubyeyi w'umukurambere wa kera iyo babaga bamaze kumuterekera hanyuma ntibongere kumutura rya turo ryo ngo bongere bamutereke ntabwo yarabateraga akabatera agatera mu rugo ukabona mu nzu hahinze umushyitsi ubwo ngo uwo mubyeyi ngo yabaga yinjiye muri urwo rugo akabatera noneho basubira guterekera bamunywesheje
ababaga amahene bakayabaga bagashira muri twatuzuba bubakaga uwo muzima gatuza noneho kuko yabaga yari inyama ze yariye za nyama yanyoye na za nzoga noneho gatuza bakamusubiza mu marunga bamuterekereye izo nyama baraziryaga zigashira byagendaga gute abazimu barazinukirizaga gusa ariko ntibaza ariko bazima abaka bari bo bazirya abo bazima barazirya nizo nzoga za ndi n'ubundi ubwo bifite iminwa ntibirya bifite amazuru ntibinukirwa wowe bapfa kubyerekana gusa ariko abantu bazima akaba ari bo bafite bakavuga ngo babyerekanye none bakavuga ngo turye biravye ngo n'iby'abakurambere baduhaye ngo nitubirye bakagaruka bakabirya bakabirya bakaba nabo babirya babirya bakavuga ngo ababyeyi bariye ngo bariye ngo bashimye ngo none ngo basigiye abana nizoka zabaga aho ngaho muri iyo misengere yabo abantu bararwaraga bashoboraga kugira ingaruka kuko wabikurikiranaga yakabikoze biramukurikirana no gupfa kaba yapfa n'urugo rwe pe bitewe n'iki bya bindi bakuru b'abakuru nawe urebe uburyo hari ubwo umuntu agwatereka tuvuga ngo kurugera ati nimukiye hariya nk'hariya muri mahogo cyangwa ngiye nk'hariya hepfo mu mugi atuye hano akabanza akarabuza akareba inkoko akayibaga ese ninjya gutura mu kiriya kibanza nzagira amahoro nzagira urugo rwa abana banjye ntibazahashirira cyangwa umugore wanjye cyangwa amatungo yanjye ubwo akabaga inkoko inkoko zikamubwira ati gera nta kibazo cyangwa zamuhakanira wikwimuka akabika icyo byabaga bimubwiye bo bari bazi ukuntu nyine babisobanura ubwo ari ukwimuka akimuka akagenda ariko akabanza akarakura yabanzaga kugura ati mbwiye mu kiriya kibanza ndebe uko nagira amahoro nuko ibintu nk'ibyo ngibyo murakoze cyane mudusangije ku buzima bwa kera bwo muri ibyo bihe reka twinjire ku ngoma ya Yesu ariko turongera tuze kuvuga iby'Imana yagiye idukorera hagati aho hari ibintu mugenda mushima Imana by'ubuzima busanzwe biza kugaruka no ku Mana reka n'ubundi dufate uwo mwanya nuko akambwira ati si wareba umukobwa ukajya kumuterura ariko so wanya kuko yambwira nabona ya nabona si mushiki wanjye uriya wo nkurikira yarasezeranye kuko niwo wundi nawe yashyingiwe unkurikira kwanza nacyo ngo kiri muto nawe arasezerana ndabona ariko basezeranye mu gaturika ndabona ntibidashoboka bashiki banjye bombi ntabwo basezerana ngewe ndi umusore ngo njye mbuziki se ngambwira icyo mbuze n'ubushobozi burahari ngo ibira by'abakirisitu ndavuga ntoya nkasenge ntimana mfasha kuko nasenze Imana iranyumvira ndasezerana nshima Imana yakomeje kundinda nyine mfasha mu bu nyine ubushyingire bwanjye mudamu turabana hari ibi tubyara umwana wa mbere gihamaze gutuka tubyaye uwa kabiri wabaragenda vuga n'Imana nta kibazo tu niwe wabishatse Imana niwe wabishatse tuko turabana tubyara undi mwana wa gatatu w'umuhungu tubyara n'undi reka nkubwire sasa bateze turere bate sasa aburiwo munyumba ndabundu munyumba ndabicigi munyumba ndafaranga sebura kanyama ndafaranga sebune sebura kashyano kambo ire kabuka ndabo tsene ni mbere si sebura faranga ndo shonde se zare twaira bate nezo ndabo wenda sinda weshi banza ye waga ndi ndi simba madeni mabene bate twaira twe babate abuliyo kwe twite twaye utse ya mbere ikintu numvishe abandi 20 akanyama yasomye ijambo ry'Imana muri Yeremiya ibice 12 ku murongo wa 7 harambwira ngo hahirwa uwizera Uwiteka Imana ngo Uwiteka akamubera ibyiringiro nanjye natashye mu Rwanda ndi muri iryo jambo amen Uwiteka azambera ibyiringiro nkazabaho kuko nayikoreye nahubutse ku gikwa nuko ubu nahise mba paralize icyo gikwa cyareshyaga gute
cyari kirekire. Eh, cyari ari hari da. Harishyaga nangaha. Urahubuka. Eh, ngwagara ngongo. Eh, umugongo ndo nabanje hasi. Oh. Kine cya hypog. Gisa ni gitika hano mu hano muri base y'umugongo. Asa natandukanye. Yego. Igice cyo hepfo kiba paralize. Sigarani kino gice cyangwa. N'ubu ngubu se? N'ubu. Wagerageje kwivuza. Nagerageje kwivuza nuko baranzana imodoka iranzana ingeza ha bwarakiye nge hari hepfo gisenyi wapi. Eh, amagufa y'umugongo yaragiye atandukana. Oh. Yaratandukanye. Bakubwiye ko nta kindi babikoraho. Nta kindi. Mm. Abize batya bashyiraho isima wapi bibura. Barabuze ngo ari mukuru ngo bamubaze yagwa kwiseta. Ngo nagwa kwiseta. Uko baravuga ngo na magufa atandukanye ntago ari ryasatutse. Eh. Tabwo umvu ubabare. Numva ububabare. Yo. Numva ububabare ndatahana hano. Bavuga ngo reka bashaka umunzi. Umunzi aranyunga. No kugira ngo nicare ndi. Nuwo munzi wakomeje kunyunga. Avuga ati basi nta kandi kandi nagukorera bajye bakwicaza ku ntebe baguterure bagushyire ku ntebe wicare n'uruhabo ngo risubire ku buriri.